Nongere mbasuze mwebwe mwese mudahema gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Sports Report Media nje nakanyamuneza kenshi cyane tuje mu makuru menshi agezweho cyane gusa ntabwo ndivuze kubyita amakuru agezweho gusa akaganya ni ibintu naguhitiyemo kugira ngo nawe uze kumva koko niba wabikunda kubikunda no gutanga igitekerezo nzanye ekipe ya APR Football Club ya 2012 na ekipa APR Football Club ya 2023 sinzi niba muri kumva ikintu ngamije gusa ndaje nacyo nyibabwire ngamije ko namwe muza gutanga igitekerezo cyanyu umaye kuma ekipe yombi abarebye umupira icyo gihe n'abatarawurebye ndazi neza kayo mazina bashobora kuba bayazi ngiye kukubwira ari muri iyo kipe ya 2012 Then nkanakubwira ikipe ya 2023 ni ibintu biri very strange ni ibintu bitandukanye pe icyo ngusaba ni kimwe kora subscribe ukoreshe ya utange n'igitekerezo kuko biremewe ko iki kiganiro cyo utagitanze igitekerezo umwe mukiye ngo nshaka kureba ese ibitekerezo byanyu kuri APR Football Club ugereranyije na APR Football Club yaherukagamo abanyamahanga 2012 ni ikihe igitekerezo cyawe ni ikihe point of view yawe ni iyihe ese ubishyize ku munzani ikipe ikomeye ni iyihe 2012 urabimenyereye cyane ari nako mboneho gusuhuza abavandimwe bacu badukurikira bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndababona icyo mbasaba nyamuneka hari abandi bantu bamuzi bari Amerika ahandi hatandukanye bakeneye kumenya amakuru ya ekipe APR Football Club bakeneye kumenya byinshi biri kuvugirwa muri iyi ekipe ndetse na byinshi biri kubera muri ite kigira gitandura abahereza byinshi byavuyemo bayahuje ubuyobozi n'abafana byose mugomba kwitega ko nza kuyubahereza abantu muri Zambia namwe ndabasuje cyane kandi ndabera urukundo rwinshi cyane ndakorera ishoboka byose kugira ngo APR Football Club uhore uri keep updated uhore uri updated umenye ese APR Football Club ubundi bavuga 2012 ubwo aherukaga gukinamo abanyamahanga ni APR yari ihagaze ite ni APR yari ipanze ite mu kibuga turahera ku nkuru nyirizina mbere yuko tujya kubakinnyi ekipe APR Football Club yari ifite uwo mwaka 2012 ni inkuru yavugaga uburyo APR Football Club yari irangije kugura abakinnyi bayo izakoresha muri uwo mwaka 2012 nyemerere shaka ukuntu tubinyarukiraho tubirebe abantu bari kumva ribuze kumva vuga byinshi bitandukanye ni inkuru ya 2012 kugira ngo mwemere kumva ndi gucukumbura kugira ngo mbagezeho byinshi abatari bazi ikipe ya 2012 nabo mbabwire iby'ikipe ya 2012 ndetse n'abakinnyi bari bayigize mbere yuko APR Football Club ihindura politiki yo gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga ikazana aba bahungu rwose b'abanyarwanda niyo nkuru yanditswe mu mwaka 2012 ndaza no gukotinga ikinyamakuru cyanditse inkuru ubundi nkubwire iby'ikipe APR Football Club hari ku itariki 22 z'ukwezi kwa 9 2012 ni inkuru yanditswe saa 2:59 ubuyobozi bw'ikipe APR Football Club yari yatwaye igikombe cya shampiyona giheruka bwatangaje ko bwamaze kugura abakinnyi bose bifuzaga bakaba bakomeje gukaba bari bakomeje gukaza imyitozo bitegura shampiyona izatangiye yari gutangira ku wa gatatu birumvikana ku itariki 22 z'ukwa 9 uwo mwaka wa 2012 hari nyuma yo gusezerera abakinnyi b'abanyamahanga yari ifite APR FC yahinduye imikorere nk'uko yabisabwe n'ubuyobozi bukuru bw'iki ubuyobozi bukuru bwo kuba bahindura iyi politiki sinzi niba muri kubyumva
ubwo duhereye kuri ya politiki yo gukirisha abakinnyi b'abanyarwanda uko yaje bunize kukubwira abakinnyi b'abanyamahanga bari muri APR Football Club 2012 niyo gahunda uko yaje ku isoko ry'abakinnyi APR FC yibanze kuba nabo abanyarwanda bafite impano y'umupira maze ijya mu isonga Football Club kuko yariyo yari ifite abo bakinnyi benshi muri bo bakaba barakinnye igikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 17 cyabereye muri Mexico 2011 ndetse bakaba banakina ikipe y'uga abatarengeje imyaka 20 wari umunyamabanga mukuru wa PFC Kalisa Adolphe Camarade ubu ngubu ni umunyamabanga wa Ferwafa Edouard Kigye yatangaje ko abakinnyi 16 isonga Football Club yahaye uburenganzira bwo gushaka amakipe bakinamo nk'uko biteganywa n'amasezerano batandatu muri bo berekeje muri ekipe ya APR Football Club barangajwe imbere n'ubari kapiteni wabo Emery Bayisenge sistemu kanyarugura nuko yaje ubwo nabo bakinnyi batangiriweho abandi bakinnyi bakinaga mu isonga bagiye muri APR FC icyo gihe ni Nsabimana Eric bakunda kwita Zidane Faruku Ruhinda Rusheshangoga Michel François Hakizimana ndetse na Isaac Muganza aha ni 2012 barabagiye gutangira sezoni 2012-2013 APR FC kandi yaguze Songa Isayi ndetse na Jacques Cyubahiro bakinaga mu muri Sec Academy ndetse izamura abandi bana bakinaga mu ishuri ry'iyo kipe ryigisha umupira w'amaguru AP cyangwa se AP Football Academy uretse abakinnyi bakiri bato yaguze mu mashuri yigisha umupira w'amaguru APR FC yanaguze abakinnyi bakinaga mu makipe makuru nka Ntamuhanga Tumaine Titi wakinaga ikipe ya Lyon Sport baguru yitwa Bariyanga Hamdan wakinaga ikipe ya Etincelles ndetse basara no witwa Andrew Butera wakinaga ikipe ya Pauline Academy muri Uganda umunyamabanga APRS avuga ko abo bakinnyi bose bamaze kwemera gukina APRS ndetse bakaba baratangiye gukora imyitozo ngo hari bitarakemuka ku bijyanye n'igurwa rya Butera Andrew ayo n'amagambo yavuzwe na 12 na gusubiriyemo ubwo ku bantu babyumvise neza nuko ekipe yatangiye gukinisha akanyarwanda icyo gihe ni ekipe yari ifite abatoza bashya icyo gihe umutoza w'umuhorande wayitozaga witwaga Ernie Brands ntabwo yogeze yongerwa amasezerano icyo gihe yahise asimbuzwa na Nshimiyimana asimbuzwa Nshimiyimana Eric ubu ngubu bari gutoza ekipe ya Bugesera iyo kipe ni APR FC itangiye gukinisha Kanyarwanda ese Kanyarwanda itaraza abakinnyi b'abanyamahanga ekipe ya APR Football Club yari ifite icyo gihe ni bande naba wicyo usabwa ni uko uri kumwe nanjye ubundi nka kugereranyiriza na APR y'iki gihe n'abakinnyi barimo uze kumbwira nawe bame igitekerezo cyawe rwose ni ready kucyakira icyo gihe urutonde rw'abakinnyi APR FC yakoresheje 2012 harimo Ndayishimiye Jean Rick Bakame Habibu Kavuma Jean Bosco Ndaboyisibo Donatien Tuyisenge Omunya Brezile Alexis de Avila Peixoto Ereste Kwizera Jean Baptiste Mugiraneza Migi Papi Fati Umurundi Lionel Sempre Umunya Haiti Dani Wagaruka Umugande Karekezi Olivier Kipson Atuheile Chuti ya magara Ismael Kodo Umunya Cote d'Ivoire Rogobo Seri Didier Randri Mbuyu Twite Umukongomani Ndikumana Seremani Umurundi Jean-Claude Ndori n'umunyarwanda Ngomirakiza Hegman n'umunyarwanda Jean-Claude Iranzi n'umunyarwanda Kabange Twite Umukongomani Diego Oliveiro Alves umunya Brazil Douglas Lopez Carneiro ndetse umunya Brazil na Ramadhani Kunzingoma. Iyo ni ekipe ya APR Football Club
ya 2012 kirimo abanyamahanga kanyarwanda zitarazaho. Wayumvishe nyamukandagira y'icyo gihe abakinnyi bayirimo uze no kugereranya n'ushakira rutone rw'abahari uze kumbwira niba bibarika iste yenda yifite ndi kuyirebaho y'abakinnyi bashya ngira ngo ikinnyi bashya ba ekipa ya PFC ngiye ifite umusambo Pavel Nzira Ishimwe Jean Pierre na Mutabaruka Alexander andi harimo Bakame na Ndore Jean Claude Salomon Banga BJ Mekerema Prince Buregeya Yunusu ndetse na Rwabuhe Placide Omborenga Fitina na Nzotanga Christian Ishimwe ni umugabo Claude Ruboneka Jean Bosco Tadeyo Ruwanga Ismaël Pichu Nsengiyumva Irishadi Sharaf Eridine Shaibub Ar Abdurrahman ndetse na Hakim Mubaraka mugiye abatakari Victor Mbamacuku Emeka Bizimana Yannick Nshuti Innocent abakinnyi bataka bashiye ku mpane ni Joseph Pam Asongwe Bemoro ndetse na Danindi Kumana abaca ku ruhande rw'iburyo ni Gilbert Mugisha Ramadan Nibizi ndetse na kwitonda Arebaka umutoza ni Thierry Forger bis nayumvishe cyababwira tekerezo byanyu n'ubu nibyo nkeneye sasa ndi no kugara ku musozo izi ekipe zombi ebyiri zishyize ku munzani ziri ku rwego rumwe mwebwe mumbwire mumbwire ibyibi ngibi rwose by'iyi ekipe ya APR Football Club yacu abakinnyi nkubwiye nabo nakubwiye ba 2012 b'abanyamahanga bataratangira ku aplika system kanyarwanda nabo nkubwiye barahura ese ikibazo n'abakinnyi ikipe APR ifite ikibazo n'umutoza tekezo byanyu ndabishaka ubwo rero niko mbashimira muremenyere cyane twa Janvier Mukama mukomeze mugubwe neza ini sports reporter media tubagezeho byinshi bitandukanye kabisa komeza gubwe neza.